Murari amatora arindwi ni irihe rya kazi yazi harya ni Leodokia okay ni Leodokia biraza gusaba rero kutaba Leodokia ugashyuha cyangwa ugakonja bikabemeka birakomeye birakomeye kuko urugamba ruri hirya no hino yego nubu twicaye nkuko ubizi nta muntu tanuye n'umugenda kwise atavuyeho umuntu ni nako satani rero ari gukora ibishoboka byose yego ngatesha abantu b'Imana inzira tuze kwigora dusaba Imana basenga mwongera igihe cyo gusenga kandi nimvuga igihe cyo gusenga ntuze gusenga unyitwaje Robert cyangwa ngo senge nkwitwaje aha biraza gusaba kutaza gusenga urebera kuri kanaka ngo nawe runaka ngo Imana yamutabaye gutya cyangwa ngo nawe runaka ngo byagenze gutya uze kongera ibihe byo gusenga ku giti cyawe kandi abantu batazi David bari guhanura ibihe na guhanura guhanura se niki David so guhugura no gukebura abantu erega roba icyo agende icyo ndi icyo ndi oya nta kintu watwaraho icyo nashatse kuvuga ahangaha abantu kuri iyi suro kuri iki gihe nuramukusanze mwene se urugamba rwashyushye ntuze kugira ibuye uteraho ngo uvuge ngo uyu muntu ngo yari gutabarwa gutya ngo none ntiyatabawe cyangwa se ngo hari ibyo yakoze uze kuko impamvu dushaka kuvuga kuri iki kintu abantu bafite yesi reka nongere ngusuhuze neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu komeza ube amahoro nanjye ndi amahoro ndi Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda iyi ni Yaja TV ikiganiro cyo cyitwa hirya y'inyuguti yes mba ndi kumwe n'umuvandimwe David uraho neza muraho roba yesi aracyakurinzi turashima Imana Imana ishimwe urakomeye turashima Imana haleluya nanjye ndamahoro ndashima Imana yego nubwo ibirwanya umuntu biba bitabura ariko turashimira Kristo udutsindira cyane reka dusenge hanyuma twinjiye mu kiganiro hirya y'inyuguti uyu munsi topic yacu iravuga ngo gutabarwa n'Imana ni iki ese hatabarwa nde atabarwa ryari atabarwa habaye iki yego tugwishije inyigisho nyinshi zo muri Babuloni zisindisha abantu zibabwira ko Imana ibatabaye ubundi umuntu Imana itabara ni umuntu umeze ikadusenge Imana turagushimye tugushimiye ko waturinze ukaba uturemeye n'uyu munsi ngo tuwishimiremo izina ryawe nirabwe icyubahiro mushimiye urukundo rwawe n'imbabazi zawe kwera kwawe no gukiranuka kwawe nibe ku buzima bwacu n'abadukurikiye habwe icyubahiro kuduhananya umugisha none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen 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 iyo umuntu avuze ngo gutabarwa numva indirimbo nyinshi abantu baziririmba ngo baratabawe yatabaye Mordekai yatabaye Hana yatabaye Hama donc bench Imana agiye itabara yego donc iyo bibiri ivuze gutabarwa wowe wumva iki twinjire hirya yazo biterwa nuko umuntu abyumva ariko akenshi na kenshi gutabarwa ni ukuvuga ngo ni umuntu wari uri mu kibazo ukivuyemo yego ariko kenshi na kenshi Robert hari ukuntu abantu twe tubyumva ubu urugero niba habanutse ubuhanuzi bavuga ngo abantu baratabawe hari igihe Imana ishobora kugutabara mu nzira imwe wowe ukumva indi donc ubutabazi bw'Imana bukaba buje mu nzira y'ubumana kuko iby'Imana yibwira n'inzira zayo zisumbiza abana b'abantu wowe ukayumva mu byawe muyindi si kuko ubu agakanya umuntu ashobora kuba ijwi ry'Imana rimanutse rikavuga ngo uratabawe kubera yuko we hari ikibazo wari uzi runaka yego ukumva ko ari cyo kivuyeho nyamara atari cyo kivuyeho yego ahubwo wanataba buryo ugasanga kikubye kabiri kiyongereye cyane biragoye kuko abantu icyo gihe we yaje rero abitekereza kwa kundi yego biragoye kuko buriya ikintu nabonye hirya y'inyuguti rero nuramuka utekereje neza kandi ukumva ijambo ry'Imana neza birakwiye ko twigira ku birenge by'abatubanjirije yego si byo se ubundi ukemera ijwi ry'Imana kugira ngo nihagire icyiza gitandukanye we nibyo watekerezaga
kugusha ndibuka ko ubushize icyo kintu cyo twakivuze yego nuramukukurikiye uburyo bwo gutabarwa hari igihe uyu munsi utabarwa bikaba ko wabitekerezaga hari no gutabarwa ntibigende uko wabitekerezaga impamvu bivuze mbitekereje hari ijambo gutabarwa yego imana iratabara yego ariko ubwo buryo bwo gutabara abantu benshi babushyizemo donc babuhuje n'irari rya Babuloni cyane kafata urugero uraza kumva sibyo hari igihe ijwi ry'imana uvuze rimanukira mu bantu babizi ko imana ivugira mu kanwa k'abahanuzi mu ijambo ryayo no mu bicu kubyanishura abantu bahezweyo bashyizweyo none reka tuze mu kanwa k'abahanuzi abahanuzi b'ibinyoma naryira ijambo naryo barikoresha cyane sibyo urukamva turugero imana irakurwanya ariko sibyo tutarajya kure nyihangane mvuge kuri aka kantu yego ubundi ku busanzwe niba uzi kutarabasha kugendera mu nzira nziza urumva imana yagutabara ari hehe yagutabara gukura mu byaha cyangwa yagutabara ikagukiza ikibazo uko nzi kamfata icyo Yesu yakoraga yego iyo yahuraga n'umuntu yatabaraga uburyo bubiri yego yatabaraga ubugingo bwe agatabara n'ubuzima bitewe n'ikibazo afite cyane sibyo yego ariko nyine kamfate na nini mfata urugero rwiza rw'abahanuzi b'ibinyoma uburetse gato kujya kuri abo bahanuzi urumva buriya kenshi na kenshi hari umuntu mushaka guhura yego akakubwira ati buriya agiye afite ikigeragezo iki cyangwa se afite ikibazo iki yego mu bijyanye n'amikoro wamubwira ati ariko uhinduriza inzira atereka da ati buriya agakiza kari mu mutima kandi akaba yifuza ko imana imusubiza yego cya kibazo kikavaho ariko nyamara wajya mu bushake bw'imana cyangwa mu cyo bibiliya ivuga ugasanga igikenewe cyane n'ubugingo kurenza ubuzima umubiri jite nanjye byo nari kukubwira yego kuri iri jambo gutabarwa usanga abantu benshi barikoresha mu ntekerezo zijyanye n'ibitekerezo byabo ntibarikoreshe mu ntekerezo z'ubumana imana ikaba yavuga ati ndabatabaye yego gusanga gutabara imana ivuze ni ukukuvana mu rupfu rw'iteka ariko ugasanga noneho abigisha cyangwa n'abahanuzi b'ibinyoma barikoresheje nafashe urugero rwiza bavuga imana irakurwaniriye iragutabaye umugambi w'imana usohoye ku bugingo bwawe igukijije abanzi bawe iguhaye amafaranga igukijije uburwayi ikujyanye i Burayi donc ni uburyo buri profetike butanu mbona abahanuzi b'ibinyoma kambita abahanuzi b'ibinyoma kuko rimwe na rimwe ibi bintu baba babwira abantu n'abatizera babibona batabibwiwe ijana ku ijana sibyo kandi abantu bakaba babinyotewe nyamara bidakuyeho umugambi w'imana ko imana yemera ko umuntu arwara ikemera ko umuntu apfa yewe ikemera ko umuntu ashobora kuva ahantu akajya ahandi sibyo ubwo n'ubushake bw'imana kandi bikora mu bumana sibyo ahubwo ukibaza ngo ese umuntu ukwiye kubwirwa ko atabawe yaba mu ijambo ry'imana nk'uko yarihumetse yaba mu kanwa k'umuhanuzi yaba no mu ijoro ashyizweyo mu nzozi arose kuko hari n'urota inzozi nasobore kuzisobanukirwa sibyo njya nkunda kubwira abantu imana kubera itajya yiyereka abantu iyo yeretse umuntu apfa niyo yabasinziriye hari igihe ijya kubiyereka ikishushanyiriza nk'umukuru w'igihugu niwe babona n'uruyonyine nguhaye kuko ari we muntu udasanzwe ariko ninde imana ibwira bitabaye ese mutabara ryari mutabara habaye iki uduhe n'ingero za bibiliya z'abantu batabawe uri kumva reka tutagiye kure mu ngero za bibiliya mu bantu batabawe yego harimo bari abasore harimo Moridekayi yego bari agutabarwa kwa Moridekayi byari mu mugambi w'imana dusobanurire nyine yes nuko ubwo Moridekayi buriya Moridekayi hari uburyo bw'ubutabazi bw'ibanze ndibuka ko yabwiye Esiteri yamubwiye ngo yaramubwiye ngo naho icyatumye ubumwamikazi kwari ukugira ngo uzabe umumaro mu gihe cyawe sibyo ni ukuvuga ngo ubu butabazi bwa Moridekayi imana yari yarabuteguye mbere yego shatse kuvuga iki rero n'iyi saha icyo utekereza ko imana itazi ku buzima bwawe iyo ibikize
kubwo kuretsa bizera nyine imana ko ariyo arega iyo bibiri ivuga ngo mwizera imana kwizera imana ni ukwemera imana mu bugingo bwawe mu mitekerereze yawe yego mu myumvire yawe okay nico nashatse kukubwira nashatse kukubwira kuri ba bantu ushaka gusanga atari no mu nzira y'imana yego akaba keneye gutabaza yaha dukeneye kubanza kujya mu nzira y'imana kuruta uko dukenera ubutabazi abenshi ko bashaka ubutabazi imbere yuko imana ikora aho ni ibintu bikomeye kandi biraza kuzavuna abantu benshi ubundi niba ukeneye ubutabazi bw'imana buriya byanze bikunze kugira ngo n'igihugu ari yenda se n'umuntu ari umuntu kugira ngo hazabemo ubutabazi bisaba ko mwamusanze